Marevat hem bahwa marivorhi inaramu baho nyagoro yichimera anyebutsande hebyendo yicyo kibibi icyo mubihimbuye muburanga ikikamura ingiza mu gituza kikamute mbera mu mukoho Ndumbi ngo ungende myemikobi nyikibatsi kimama mu gihumbi n'igicumbi igicundi tuze n'igicaniro cy'urukundo ryari ugukaza uhora ukakotsa ntunakaguke ngo urwikwe Uruka rwite igeza rugo twikukumuriri imboga shururi mukumuriri imboga shururi mbi ijoro riki mukukimura tu nwangira nura nibihinda maza kahamu mwanya wo kumuhimba namuhera mu buhugi humura umuhuzo kirahimuhugiyeho naramuwo unyavu n'umuringa ndabutswota angira karirimbo nsanzari ihogoza ndatuza ngombeza kumva uwo muhogo atunda uko nakara ngahamiye ibyo byiza maze nsuma wese mugwa mu byano nsanzari juru ry'umwezi nahanjye mpimbira uhumwati ni ko kumwe itumwa hoga kurutwa nsubiye mwitamare nsubiye mwitamare kandi atemba wambari wumuri n'umuta akawurutanisha burya n'ubutijima ubwo rukundo n'uhuruke nyeherero rw'inkindi jyewe nkunda inkesha ze z'umukwiye n'uruhi imbiro rw'abahanga nihibuhutiye agashu ungutazi anzirera amakombe n'ubu kandi reba utamwihe